nongeye kubasuhuza abakunzi babica no ba mwarimu Dani. Uyu munsi tukaba tugiye kwiga uburyo ushobora gukora logo yawe ukaba wayikorera ukoresheje Microsoft Office Word. Reka rero turebe uburyo ki wabikora ku buryo ushobora gukora logo nk'iyi ukayikora nk'iyi, cyangwa se washaka ugakora nk'iyi. Yes, murabibona, ugakora nk'iyi cyangwa se iyi, byaterwa n'iyo ushaka n'izindi nyinshi zitandukanye bitewe n'ibyo ushaka gukora, ukayidizayininga kandi wifashishije Microsoft Office Word gusa. Tudatinze rero reka dutangire, ariko mbere y'uko dutangira nkaba nagira ngo mbibutse ngo mukore kw'ako kajambo gatukura subscribe, kugira ngo indi video tuzashyiraho uzayibone nawe mu ba mbere utazacikanwa. Kandi ugize n'igitekerezo cyangwa n'icyo wakwifuza kumenya, ukaba watwandikira muri comment cyangwa se ukatwoherereza ubutumwa kuri WhatsApp kuri nomero tuba twabahaye, hanyuma ukatubwira icyo mwifuza ko twababwiraho. Reka rero dutangire turebe uko bikorwa. Uraza ugafungura Microsoft Office, kaduhere wenda duhere kadukore wenda nk'iyi ngiyi, dutangire dukora imeze gutya. Then turaza gusoreza kwimeze gutya. So uraza rero ugafungura Microsoft Office Word yawe. MC Word ngiyi, ukayifungura. Yes, wamara kuyifungura uraza hano muri insert, ukaza hano muri shape. Yes, uraza ugafata ishusho ushakamo hano, uraza ugafata ishusho ushaka. Turebe iyo dufata. Yes, reka dukoreshe iyi bayita ngo ni donut. Kaza ugashushanya. Yes, ukayimanura ukayishyiraho ushaka. Twibukiranye ko tugiye gukora imeze gutya. Yes, murabibona, imeze uku. Yes, twagiye tumaze kuzana iriya shusho imeze kuriya, rero imeze uku. Igisigaye tugiye kuyiha ibara dushaka. Ibara rero okay, urazamo hano hanyuma ibara urahitamo. Okay, murabona ko ibara rihindutse. Uyuje hano uhita ubona ibara rihindutse, ugashyiraho ibara ushaka. Ariko hagati aho murabona ko hano harimo gutya, murabona ko harimo kano
kano ga shadow cyangwa se agacucu iyo ushaka ugakuraho. Murabona ko na hano kariho kuko nyine nabishatse nkakarekeraho, ariko iyo ushaka ugakuraho ugakuraho ute rero uraza hano muri shadow effect. Hano urabona hano hari aho icyo bita shadow effect, urabona ukaza hano muri not shadow cyangwa se ukaza hano urabona ki iya shadow ukuntu imeze igicucucucu, urabona hari uko kimeze, urabona uko kimeze ugahitamo uko ushaka ko yes urabibona murabibona ukaza ugahitamo hano no shadow cyangwa se ukabyihorera shadow ikagumaho kubera ko nahangaha ihari. Okay, ibara rero ibara twakoresheje hariya maybe kwa iringiri. Okay, twarangiza tukaza aka kantu tukagabanya ukurura kano kantu k'imbere gutya kongera cyangwa se ukagabanya umubyimba. Yes, ikintu tugiye gukora rero nta bindi tugiye gushyiramo ariya magambo aya ngaya ngo mwarimu Dani Chano yatubwiye ati please subscribe. Aya magambo niyo tugiye kugira gute kwandikamo. Turaza hano muri insert nanone turangiza okay turangiza tuze hano muri word art duhitemo reka turahitamo iyi word art ya 16. Yes, word art style 16. Okay, niturangiza twandikemo ngo mwarimu Dani, ubwo uraza gushyiramo izina ry'amagambo ibintu amagambo ushaka gukoresha nta kibazo. Mwarimu Dani hano harimo akanya mwarimu Dani Chano agatandika please subscribe. Okay, ni kuri aba byandika cyangwa kwimunkosore ndatekereza ari kuriya kakajambo kararushya ariko muze kugakora warangiza washaka ukarihindura uko ushaka ukarigira bold cyangwa ukarigira italic ukabihengamisha. Okay, ariko reka tubigire normale ko ndatekereza nabyo niko bimeze. Okay, nikuriye warangiza ukemeza. Yes, iyo umaze kwemeza uraza yalla igihe he bigiye he. Yes, all right, urabona ko byagiye hariya. Yes, murabibona kaza ugakurura intuza yawe. Ni ukuvuga ngo impamvu naje hano kuri wrapping text iyo nyishyira behind ntabwo na urabona iri inyuma ariko uhita
uvu uzano muri text wrapping kugira ngo bibashe kujya kugaragara inyuma eta wandika in front of text murabibona ko bise bize warangiza ugahita hano kuri follow path yes follow path ugahita uhitamo kino kizero zero gutya kugira ngo inyuguti zawe zize kuza kuba ari zize kuba gukora circle iyo ugize gutya iza imeze kuriye wajya gutya ikaza imeze kuriye yes murabibona turahitamo ino circle cycle curve warangiza ugashushanye ugakurura sorry byari byirukanse ubundi ugasettinga yes ugasettinga circle yawe yes ku buryo uza ukayitereka hehe ukayitereka ahandi muri kubibona neza muri kuyibona ko ari ibintu byoroshye cyane rwose ukaza ugashyiramo ukaza ugashyiramo alright ugakurura alright muri kuyibona ko biri kujyamo alright biri kujyamo alright go so dushaka ntago twarekerara right ara ndikubona itari zero neza ntago biri serikire neza ok katurekeraho tukaza hano muri izi nyuguti zacu ukaza ukayishyiramo imbere alright aha naho tukaza tukamanura yes ndikubibona ok reka turekere aho ngaho urabona ko amagambo yacu turayabonye icyo ni icya mbere twarangiza turaza ubwo igisigaye tugiye gushyiraho kano kantu nk'uko twakabonye igisigaye tugiye gushyiraho aka kantu ariko mbere na mbere reka tubanze dushyiremo kano gashusho yes ubwo gushyiramo ka gashusho rero uraza ukajya hano muri art wamara kujya hano muri art yes warageze ugahita uza hano ugasacinga ukandikamo computer ngiza kaza kuri go urabona ka gashusho ngaka warangiza ukagafata kagahita kaza hano kamara kuza hano ugahita ujya hahandi kuri ya text wrapping kugira ngo kemere kujyamo hano imbere zano muri text wrapping ugahita ukirika kuri in front of text ubundi ukabona ukaza ukagashyiramo kamara kugashyiramo ukagasetting urabibona numva twarekera hariya ubwo nawe wabikora neza ukabisetinga neza ikintu tugiye gukora rero ubungubu tugiye gushyiramo twa tunyenyeri twa dusitari tugenda tugabanyamo hano uraza hano muri insert ukaza hano muri shape
ukareba stars. Yes, reka dukoresha akaki kama po atanu 5 point star ariko dukoresha kayituza hano. Okay, noneho aha uhituza hano ukagabanya ugashyira kuri 0 n'igice kimwe. Reka tugire 0 n'ibice bibiri naha ngaho ukagabanya 0 n'ibice bibiri. Yes, katukoreshe kano bangiza ugakanda ku mabuto ya keyboard aya ya direction ukakajyana hirya cyangwa ukakajyana hejuru cyangwa ukakamanura hasi kuri aya matushe atambika azamuka amanuka niyo ubundimo ndakoresha ubundi kumanuka ubundi kuzamuka ukagasetinga aho ushaka. Okay, warangiza ugahita ufata kano ukagakopia ukazana hano ukakahashyira. Peste. Yes, urabona ko kaje hano ariko ugahita ukagatera ukakazana hano ukongera ugakora peste. Nanone kaje hano uhita ugashyira hano ukongera ugakora peste kaza ukagashyira ahangaha peste ukakazana ukagatereka ahangaha. Noneho warangiza ukagasetinga urayibona. Okay, naka ukaza ukagasetinga. Okay, naka ukagashyiramo neza. Okay, naka ngaka kazamuka katambikamo gake ni ibyo ngibyo. Tugiye rero gushyiraho aka kantu aka ngaka kari hano ubundi tube turakarangije. Uraza nanone ukaza hano muri insert. Wamara kujya muri insert ukaza hano muri shape ugahita umanuka hano hasi ugakoresha akaga katurerekana. Yes, I think na ke ntabwo ari aka turagasiba azamini insert koreshe aka dukoreshe maybe ko ari aka ntabwo ariko shape reka tureba aka. Okay, alright, maybe ko ari aka kadukoresha aka dukoresha aka nta kibazo kaza ukagashyira ahangaha warangiza ukazamura
ukamanura kano. Yes. Nabibona. Warangiza ukahita ukirika buto. Ugahita uza hano muri add text. No, ugahita wandikamo ya magambo yawe. Ubumenyi. Ubumenyi. Ubumenyi ni isoko y'ubuzima. Y'ubuzima. Ubumenyi ni isoko y'ubuzima. Byanditse ubumenyi ni isoko y'ubuzima. Ok, murabibona. Reka twe kwirwa dushyiramo ibintu byose, ni sample gusa. Murabona ko ibintu byarangiye, ibintu byarangiye. Noneho ubwo igisigaye ni ukugahindurira ibara ryako. Urabona, kadushyireho iri ngiri, ntacyo nubwo ridahuye, ariko maybe ni iri ngiri tu, ni iri ngiri twashyize twakoresheje. Noneho inyuguti nazo ukagenda ukazihindura uko ubishaka. Yes, ukazihindura uko ubishaka. Hano zisa nyuguti hano zisa n'umuhondo. Alright, ukaza ugashyiramo umuhondo. Umuhondo hano. Alright, ni ibi ngibi. Dore logo yacu rero ni uku nguku twayikoze. Murabibona ko irarangiye. Nawe ushobora kuba wakwikorera logo yawe rwose nta kibazo. Urabibona, ukamanura ugashyira aho ushaka. Alright, aka kantu rero ni uku twagakoze. Urabona ko twifashishije Microsoft Office Word, turagakora. Dushobora no gukora n'ibindi bintu byinshi twifashishije iyi programme yo ya Microsoft Office Word. Habaye hari igitekerezo cyangwa se inyunganizi, watwandikira aho hasi muri comment ukatubwira ikintu twazigaho ubutaha, hanyuma tukakigukorera. Cyangwa se waba ushaka ibyihuta ukatwandikira kuri WhatsApp ukadukontakta, nta kibazo, tugahita tubigukorera. Reka rero dusoreza aha ngaha, naho ubutaha mwibuke kandi gukora subscribe. Murakoze, ciao ciao.